Ndagukunda cyane. Baby, turakundana. I love you. I love you, Mom. Reka dutahe. Akenshi akutashye kare mba numva tutatandukanye. Njyewe ubundi mba nshaka ko ndirimbira. Kuririmbira ijwi gusa. Ryawe mba ndikumve, mba nkumbuye kumva uri Ariko kundirimbira. uzabiraba uyu munsi waje aha ngaha ndajya muririmbira. Buri munsi. N'uba ufite akabebe kanjye. Nanjye uzanyigisha tujye turirimbana. Wabyo ndabigusezeranya. Bye bébé, bye kanitabire basi. Ntabwo mwerekeza se? Ubundi se? Kamurenzi irembo utagira icyo. Nta kibazo, bébé. Mbwira ikibazo, mbwira ikibazo. Mbwira, mbwira vuba vuba, we, we, we. Mbwira, mbwira. We, mbwira we. We. Mbwira, mbwira, mbwira. Urumva ikibazo nyine, papa wanjye ngo, papa wanjye nyine ndashaka kumenya niba ari we wagize uruhare mu kwica Papa we ni nawe. Uwo bita Gakwisi. Eh? Gakwisi. Eh? Eh. Papa wawe. Gakwisi. Ngo Uramuzi? byageze ute? Uramuzi? Ndashaka, urumva hari ibyangombwa by'ubutaka ari gushaka. Mva ngubwire wa mwana we. Ibyo bintu. Papa wawe nde? Gakwisi. Nde? Gakwisi. Ugiye ikibazo cyawe tuzakiganiraho. Eh. Uragikemuye se? Oya! Ikibazo cyawe cya Gakwisi papa wawe. Tuzakiganiraho. Irukanka! Oh. Irukanka! Yo! We, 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 Gakwisi. Gakwisi papa uriya mugome. Ntabwo uca kwiteza ibibazo. Habe na gato. Yo! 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 Oh, wapewa. Uca kwiteza ibibazo na Gakwisi. Gakwisi ni umuntu uzwi, Gakwisi ni iki? Oya, oya, oya. Wape hapa Gakwisi. Oh. Ah, nagende, nagende Gakwisi, ibyo tuzabikiranura. Gakwisi wapi? Nariye menshi, ayo ntabwo nayarya. Ariko Mana, Mana yanjye we, ubwo muri rugo nzarubamo n'izi ntambara. Ibibazo byawe koko Mana, na chéri wanjye ntiyemera kunsura. Si ubundi bamenyaniye? Si ubundi kuki papa ari umusaza? Njyewe ni ukuri simbyumva, tugira Imana. Yesu, wakoze ko ari Semu. kureba Imana yanjye. Muho. Mukobwa wanjye, wabaye iki ko twe twarakubuze? None wabaye iki? Icecekere mama, ngaho icecekere. Wabaye iki? Ntacyo. Ntacyo? Wifashe se urira, nta kintu wabaye? Oya mbwira, ngambwira wabaye iki? Ese kuki mba muri ubu buzima koko? Oya humura, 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 nta kitagira iherezo, sibyo? Hantu urabizi ubuzima mbayemo. Yego rwose. Papa Ndabizi. wanjye ni Mwana wanjye. umusinzi. Na chéri wanjye avuye aha ngaho bamajije kurwana. Barwanye se bapfa iki kandi? Ntabwo mbizi. Humura, icecekere, ngaho icecekere rero, ceceka, ngaho ceceka. Basi mwanyijyaniye nkava muri Ngaho runo ceceka. rugo. Banza uceceke nkubwire, sibyo? Ceceka nkubwire, sibyo? Ngaho ceceka nkubwire. Humura, ibintu byose rero ubu ngubu dore na musaza wawe nguyu turi kumwe, ibintu byose tugiye kubishyira ku murongo, twige neza ukuntu papa wawe yahanwa, kuko ibintu akora ntabwo ari byo, sibyo? Waceceka rero, humura, dore nahageze, nta kizongera kuba, sibyo? Basi munsezeranye ko ibintu bitazongera kubaho. Ntabwo bizongera kukubaho, nahageze, sibyo? Karame. Ngaho ceceka, sibyo? Yego. Humura, humura, ntabwo bizongera, ceceka, sibyo? Yego. Ariko munsezeranye basi. Ntabwo bizongera, ntabwo tuzongera kugusiga. Ndaza kubikemura, sibyo? Ndi musaza wawe kandi ndagukunda, sibyo? Wari twose ibere rimwe kandi turi umwe, turi amaraso, sibyo? Ndaza kubikemura, sibyo? Ikibazo ndabizeye. Nyizera, nta wundi muntu ufite wo kwizera usibye njyewe, sibyo? Basi se muranjyana mve muri runo rugo. Ntabwo uyu munsi turi Oya, bukujyane. humura, ntabwo ndaza namusiga hano, kubikemura, sibyo? Uramujyana? Ndamujyana, ntabwo namusiga aha ngaha. Izi ntambara rwose ndazirambiwe. Reka uzamujyanisha. Hanyuma se papa wagiye he? Wowe ndabizi nta kintu yamutwara, sibyo kuhora mumuhoza ku nkeke, sibyo? Papa Ariko yagiye mu gitondo. Ngaho humura. Ngaho ceceka nyine, Humura, sibyo? ubwo ejo nzaza Ngaho seka, kugutwara, seka, seka. sibyo? Ngaho seka, seka nyine. Yego. Nzaza kugutwara, ntabwo uzongera kujya mu gahinda, sibyo? Uziko iyo uri kurira uhita uba rubi. Yego. Uziko ahantu hose nambuka bakambwira ati ufite mushiki wawe mwiza. Erega ni nawe Ngaho mwiza. ngaho reba ukuntu usa. Ngaho seka rero. Ubundi asa na mama wawe. Tate, njyewe rero ndakomeje nsigarana nawe. Hari njye hari akazi nari nabonye, urumva? Urabizi nyine kumugurira iniforome, nkamwishyurira ishuri, ngiye mu kiraka. Yego, Ndabona nta kibazo. Rero biba ngombwa ko ngize gute, njyewe ndagiye, ariko nagize icyo nkora nawe wagira icyo ukora. Nta kibazo, reka tube turi kumwe nanjye mu kanya ndataha, ejo nzagaruka kumutwara. Sawa. Yego. Ngaho seka, seka. Ugira akazi keza. Yego radi. Ngaho humura, humura, ntacyo uzaba. Ejo mu gitondo nzagaruka nkutware, sibyo? Mujyane mu rugo iwanjye, mushyire bene wanyu. Kuri aunty ndagukunda. Yego, nanjye ndagukunda mwana wanjye. Ubu se nawe uransize? Oya, kandi nkubwiye ngo ndagiye, ejo mu gitondo nzaza kugutwara, ahubwo utunganye imyenda yawe idatunganyije, sibyo? Ejo uzaza kuntwara? Ejo mu gitondo, inkoko niyo ngoma, ndaza kugutwara, sibyo? Yego aunty. Ngaho haguruka umuherekeze ugeze ku irembo. Akantu ni keza disi. Ako bébé, aho ubona ukuntu mukunda. Ibaze ko papa wawe ankubita akacira mu maso, akankubita ibigeri, ariko abati nzakunamba iteka ryose. Aho ubona ukuntu mukunda. Buriya abantu bo ku isi yose bakundanye nkatwe byaba ari byiza, abantu bose bazajya mu ijuru. Ni ukuri ne, erega ndarenze nubwo ndi agakene karaho kigendera, ariko burya ndagukunda. Buriya ubukire bwa mbere bubaho ni ukuba ukunda umuntu. Ndagukunda, sibyo? Kandi no kuba uri umukene ntabwo twakora kumukunda. Si uwo papa azanyemera? Papa Ndi naho nikora. Yakwemera, Wa yakwanga. mugabo, reka nkubwize ukuri, mbona ibiguruka, aba baba ngo ibizaguruka ngo byacitse amababa, babivuga gute harya uwo Ase mugani? bébé, Nawe wagira ureka kunca intege ubundi. Uca intege, ariko ngo mfite akagifuti ushaka kukubwira. Mbabarira muture akaririmbo kamwe konyine, sibyo? Urabinyemerera? Kandi nanjye mbwira ko Ariko wambabariye mu cyumba cya papa wanjye. Gusa hari ubwo ari wowe, ntabwo umuntu yakora ikintu ngo nyikuzize, ntabwo nakora uko undi akoze. Reka noneho muture akaririmbo, ariko ngira ijwi nkaho umengo ni rya Sarukere. Ijwi ryanjye ariko. Reba niba atari papa wawe, dore bwije. Ya papa ntabwo ari papa. Sura kino gipangu, sura kino gipangu, injangwe ngo irataruka, njye n'ubu nataruka kurenza injangwe ntagiye. Bébé, papa jya umwihorera, sibyo? Papa ntabwo Papa ni umugomo, uzi ibipfunsi yankubise cyagiye n'imigeri n'amajipo. Ariko bébé nyine nzajya mfata amafaranga nyaguhe, sibyo? Ariko chéri wanjye ujye uyabika neza. Nzajya nyabika, kireka nisonza nzajya nkuramo nka 5 mbirye, kuko erega subizi se ko umubiri utunzwe n'ibiryo. Nta kibazo nyine mfite. Buriya si ureba, nzajya ahubwo reka nguha nkwereke. menshi. Mfite ikibazo cya mushiki wanjye, uzarebe ukuntu ejo wazanguriza nk'ibihumbi nka 50, byibuze nkakemura ikibazo. Mfite ibibazo by'ubutande bushya, mba nicecekeye, nuko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, adatemba atajya ku matama, sibyo? Ariko nari nkubwiye ko ufite akaririmbo ushaka kuririmbira, reka nkaguture. Basi wumve, ariko ntuseke, mfite ikijwi kibi, sibyo? Ariko bwije ndashaka no gutaha. Ngaho funga amatwi. Papa ataza gusanga hano itigenda. Yes, ngaho funga amatwi, funga amaso. Aho se ntabwo ndi busekera ko mfite ikijwi kibi. Nabaye impunzi mu mutima wanjye, amahoro n'umutuzo mbibona byombi. Nabaye impunzi mu mutima wanjye, amahoro n'umutuzo mbibona byombi. Kusa sinararangiza. Ndabikunze n'abamusesanye nari nishimye. Nuko ubwo nyine nzagasubiramo ubutaha dufite time, sibyo? Reka nawe papa atasanga hano ibintu bigahinduka. Harya bivuga ngo ya migani y'abakecuru bakera sinjya nyimenya. Ngaho rero bye. Ntabwo nagwerekeza kuko dore papa yanyica. Ese ugiye gutyo? Ndagukunda. Ibaze papa none ahingutse hano agasanga uri kunsoma. Dore ngo kiraseka. Ndabikunda, bye. Ngaho bye. Sha aho nzemera n'umutima ngutange. Bye. Se anti we ko yatinze we ntazanware rwose pe. Ntabwo nshaka kuba muri uru rugo, ntazanware rwose. Anti koko ubu ngubu ugeze he ko nagutegereje? Anti ubu koko ugeze? Mana mfasha anti aze pe, ntabwo nshaka kuba muri uru rugo. Ni ukuri ndengera anti aze pe kwinginze. Muhu wamaze kwitegura? Oh, anti araje wenda kiye. Anti uraje reka tugende. Kutafunze se? Reka mfunge tugende, mfasha. Anti araje wenda. Ariko buretse mbibutse gatoya, ngwino nkubwire, ongera wicara aha ngaha. Ese ko papa wawe amaze iminsi arwanira ibintu by'ibyangombwa, ninde ubifite kandi ko twe tuzi ko ari wowe ubifite? Ibyangombwa? Iby'ubutaka. Ibyangombwa se nawe urabishaka? Oya njye ntabwo mbishaka, ariko papa wawe azi ko ari wowe ubifite. Ibyangombwa nabibikije Adeline, ariko anti tugende ibyo ngibyo tuzabivugaho nyuma. Nuko reka rero nkubwire, urabizi papa wawe ukuntu yishe mama wawe, urumva wowe ubwawe kubera ko ari gushaka ibyangombwa ninkujyana iwanjye araza gusanga iwanjye akurikiye ibyangombwa. None rero icyiza nkubwire, wowe n'ubundi ntabwo yakwica kuko uri amaraso yiwe, urumva? Ahubwo wowe guma hano. Nyine umva, humura nkubwire, sibyo? Guma ahangaha. N'ubundi nari nkujyanye mu rugo ngo nzajya ngufasha wige neza, ukurikirane amasomo neza, sibyo? Nzajya ngufasha uri ahangaha kugira ngo ntakujyana akaza akanyica akankurikiza mama wawe, sibyo? Anti wambabariye ko nashaka kuba umva nyine, humura, sibyo? Humura. Anti wansezeranyije ko uyu munsi wanjyana. Nyine nagusezeranyije nari nabyemeye, ariko ntabwo nari nabitekereje ko amaze iminsi ahiga ibyangombwa. Anti wambabariye ko nashaka kubana n'uyu musinzi. Nyine ndabyumva ni umusinzi, ariko ni papa wawe, sibyo? Ihangane, nzajya nza ngufashe, nkore ibishoboka byose, ariko nzagufasha, sibyo? Anti nari nizeye nawe arampemukiye. Oya ntabwo nguhemukiye, sibyo? Ihangane, ahubwo nyine mera neza, sibyo? Nzajya nza kukureba buri munsi ukuntu umeze, sibyo? Nkurikirane ubuzima bwawe, siko bimeze? Nta kibazo, genda. Ahubwo wowe kugira ngo papa wawe atabimenya, dore wari wanafunze, fungura ujye mu turimo twawe, dore bigejeje nimugoroba bagiye gutaha. kugira ngo atabimenya ko nigeze nanaza hano ngo tuvugane, sibyo? Nta kibazo, genda. Ngaho rero bye, ngaho fungura ujye mu nzu ukore uturimo bisanzwe, sibyo? Nzajya nza buri munsi nkwiteho, menye uko wiriwe n'uko uraye, sibyo? Sawa, kandi umere neza, wishime, ntukomeze kurakara, sibyo? Ntabwo ndakara. Ngaho haguruka ugende ujye kureba uturimo wawe. Ariko mana, ubu nakoze iki koko?